Yes, bakunzi ba Mutimana Official, turabasuhuje cyane. Amahoro y'Imana abane namwe, turabakunda cyane. Tugarukanye rya jambo rivuze ngo haracari ibyiringiro yuko igiti cyatemwe cakongera kigashibuka. Turacyari kumwe namwe muri iyi minsi mikuru, turi kuza kubabwira ngo nimukomere, mushikame, mwumve ko Imana iri kumwe namwe. Mu mwaka tugiye kurangiza uyu wa 2025, Satani yaduteze imitego myinshi, ariko nje kubabwira ngo inyenyeri yanyu yake, mwongere mwakire imbaraga z'Imana. Muri uku kwezi narinje ngo tubane mu minsi mikuru. Narababwiye ngo maze igihe narabuze, ariko nongeye kugaruka, nta kindi kingaruye. Rero nje kubabwira ngo haracari ibyiringiro nanone yuko igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka. Nimukomere rero, turi kumwe n'abavugabutumwa batandukanye. Nari nkurarekeye kubakurikirana cyane. Umva, barimo amavuta y'Imana, barimo umwuka w'Imana. Umva, nyarukira kuri Mutimana Official, maze nurangiza kubakurikirana ntugende udakoze subscribe, comment ndetse unasharinge, ukomeze utere inkunga. Kurikirana ibiganiro birangire, kuko iyo bikurikiranye biduteye inkunga ikomeye. Bakozi ba Mutimana Official, ndabakunda cyane kandi mbasezeranyije ko muri iyi minsi mikuru tugiye kubana neza. Ku bw'abakozi b'Imana mbazaniye shalom. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu, amen. Nsenga Imana, kuko ijambo ry'Imana ryaravuze ngo mbere ya byose ni ugusenga. Mana Data wa twese, Imana ifite imbaraga n'ubutwari, nyaguhora ku ngoma, turagushimye. Tugushimiye ineza yawe n'ubuntu bwinshi, izina ryawe nirihabwe icubahiro. Amen. Tugushimiye ko waturinze mu minsi dusize inyuma yacu. Tugushimiye ko wabanye natwe, ukaturengera, ukatugirira neza, kabone n'ubwo hari byinshi byabashije kudusatira, ariko wabaye mu ruhande rwacu uraturengera, izina ryawe nirihabwe icubahiro. Amen. Uyu munsi wa none wabishatse, urabishima rero ko twongera kugaruka kugira ngo tuganirize ubwoko bwawe, tubabwire ibyurutse imitima, niko ijambo ry'Imana ribivuga. Nabyo turabigushimiye, izina ryawe nirihabwe icubahiro. Amen. Nanone tugeze mu gihe turi gusoza umwaka, tuje kukubwira ngo ni byinshi byaturangaje, ni byinshi twakoze kandi ntiwishima, ariko kuri uyu munsi turi kukubwira ngo wongere imbaraga n'ubutwari muri twebwe kugira ngo tubashe gusoza umwaka neza. Tuje kubwira abantu bawe rero ngo ibyo twakoze bitashimishije Imana tubashe kubisabira imbabazi kugira ngo Imana iduhe gusoza umwaka amahoro. Turi hano rero imbere ya Concorde Official, uze ubane natwe kandi utugirire neza, aze kwifuza kwacu, ibiganiro turi buze kuganira binezeze imitima yacu ndetse n'abari kutwumva. Ni mu izina rya Yesu. Amen. Turi kumwe nande? Muri kumwe na Nyarukunda Alfonsina, umumama ukunda gusenga kandi nkunda Imana n'abantu bayo. Yego, Imana ishimwe. Njya nkunda kubatiza abahanuzi cyangwa se abantu twakoranye ibiganiro bitewe n'icyo twaganiye, nyine nkumva ntakimyitirira cy'Imana yamukoresheje. Ngira ngo Alfonsina tuganira bwa mbere yambwiye ukuntu hari abenshi abamama babuze urubyaro cyangwa se ab'inda zahezeho, kwa kundi muzi ko umubyeyi abyarira amezi 9 ariko ugasanga amaze amezi 12, 15. Abenshi Imana yagiye imukoresha barabyara. Ubu rero ndamubaza ni nyuma y'aho dukoreye ikiganiro, nta baba baraguhamagaye bafite ibyo bibazo, Imana ikagukoresha bigatungana, cyangwa se uretse n'ibyo n'ibindi? Impamvu mba mbajije iki kibazo ntabwo aba ari ukwikinda, kuko icya mbere cyo si twe tubikora, ni Imana ibidukoresha, kuko umuhanuzi ni intumwa Imana inyuzamo ubutumwa akabushyira uwo yabugeneye. Niyo mpamvu tuba tubiganiraho ngo tuvuge imbaraga z'Imana, ntabwo tuba tuvuga imbaraga z'umuhanuzi. Munyumve neza. Murakoze cyane, ariko na n'ubundi muraza kumbabara ko narwaye grippe, murihangana, ariko Bibaho. kubera ko byose birashoboka. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo mu murimo w'Imana nta burwayi, nta musaza, nta mukecuru, ahubwo uko imbaraga zacu zingana turaza kubikora, kandi nzi ko biraza kwemera. Rero nubwo maze igihe kitari kinini ntaheruka gutambutsa ibiganiro, ariko ndagira ngo abantu bampamagaye mbashimire cyane. Abakobwa barampamagaye barambwira ngo tumaze igihe turi abakobwa ariko twabuze umuntu watubaza izina. Ndakeka ko mfitemo nka bane uyu munsi, ndetse hari na invitation maze kwakira zigera nko muri ebyiri. Haleluya. Nzi neza ko mu kwezi kwa kabiri nzashingira umukobwa ari i Kigali. Nzi neza ko muri uku kwezi hari umukobwa bari buze gufatira irembo, nawe ari Kigali. Nzi neza ko hari undi nawe biregereje. Urumva ko rero iryo ni ishimwe ndi gutambutsa imbere y'Imana. Kabiri, hari abamama batatu byari byaragoye cyane, ndizera ko umwe ubu ngubu afite inda y'amezi 3. Ibyo nabyo ndabishimira Imana kuko Imana yaragikoze. Haleluya. Hari undi wari uri kumbwira ko. Afite inda, ariko nayo yanze guhamamo. Ndashima Imana ko ubu ngubu irimo neza. Abandi barabyaye, turanahura, ndetse tunaregeranye, bakambwira ngo: "Mama, warakoze gusenga, turahetse." Abandi baraza bakansura, bakambwira bati: "Ni ukuri turashima Imana ko twabyaye." Yego, uzi ikintu tugiye gukora? Ugiye kumbwira umukobwa umwe waguhamagaye, kuko numvise barenga bane. Yego. Udusobanurire neza, yakubwiye ko yari amaze imyaka ingahe? Hari n'uwo usanga hari uwo twese tuganira, mbwira yuko ubukwe bwapfuye inshuro 9, ariko aho ahanuriye n'umuhanuzi unyura hano biba birakunze. Nibura uraduha umwe uko byari bimeze, nyuma ndaza kukubaza n'abandi ku bamama nabo Umukobwa umwe atuye i Kigali, akora i Kigali, akora imirimo yo mu rugo. Aturuka mu bice bya Kabaya. Namuhujwe na murumuna w'uwo akorera. Kubw'umutekano wabo, urabizi. Amazina yo hoya. Noneho aramubwira ati: "Mfite inshuti yanjye arasenga cyane." Uwo mukobwa, ni ukuri, ubukwe bwarapfuye bwa mbere, ubwa kabiri burapfa, ubwa gatatu burapfa. Angije akanampamagara, ambwira ati: "None mama, byibuze ngo utegere uze kunsengera." Ndamubwira: "Ntabwo ari ngombwa gutega, ahubwo nzi ko Imana igiye kuguha umugabo. Ndabizi neza ko Imana igiye kuguha umugabo." Ambwira ati: "Ese byanyura he, bizanyura he?" Mu kwizera mfite, Imana nkorera inyemeje ko igiye kuguha umugabo. Amen. Ndetse byaranamugoye cyane, akajya ampamagara ati: "Mama, ndashaka umbwire umusore ndi gukundana nawe asate." Amubwira asa gutya, akunda kwambara gutya, Kandi ameze gutya. utaramubonaho. Kandi ntaramubonaho. Arambwira Imana iramukwe. Arambwira ngo byo byonyine kuba umbwiye ikimenyetso cy'umusore dukundana, ndizera noneho ko tutazatana. Kabiri arongera arambwira ati: "None se fiancé wanjye yari amaze kubona ibimenyetso by'uko nyine bazabana. Fiancé wanjye ararwaye, ariko ntabwo yemera abakozi b'Imana, kubera ko azi neza ko hari abakozi b'Imana babeshya." Ati: "None byagenda bite?" Ndamubwira rero, ndamusengera kandi arakira. Ama nimero ye, umuhungu ndamuhamagara, ariko kubera ko nyine azi ko abakozi b'Imana benshi bitwa ba bisate nk'uko twabiganiye, aravuga ati: "Buriya uyu nguyu ari gushaka amafaranga, ni umushonji." Ndanamusengera, amaze kumusengera, ndetse ajya kugira n'ikibazo, atonganya fiancé we: "Narakubwiye ngo ntuzanzanire abo bantu, none uwo muntu avuye he?" Ndetse umukobwa aza kubirakariramo, aranaceceka, yanga kumpamagara, avuga ko yandakariye. Nca mu gikari, ntuma umuntu ngo azamumpamagarire twongere tuganire. Uyu munsi ubukwe bwe buzataha mu kwezi kwa kabiri. Nose yari akurakariye kubera iki? Wamubwiye ibitajyanye n'ibyo ashaka? Namubwiye ibisa n'ibyo ashaka, kandi ndanasenga arakira. Ahubwo umukobwa aza kurakara kubera ko fiancé we yari yaramwiyamye kuzana abanyamasengesho. Bivuga ngo fiancé reka tubyite umukwe n'umugeni. Umusore. Umusore we kuba mwaravuganye, we yaranyuzwe. Umusore kuba twaravuganye, yarababaye. Amaze kubabara, abwira umukobwa nabi, kuko nanjye ibyo namubwiye, ubusobanuro yampaga byanyerekaga ko atabyishimiye. Ndangije mpamagara umukobwa, ndamubwira ko umuntu wambwiye ngo musengere namusengeye, ariko mu marangamutima ye hari ibyo namubwiye yanga kubikora, anyereka ko ansuzuguye. Ndanabibona cyane ko ushobora kuvugana n'umuntu, hari abantu bajya baduhamagara, ukumva ni nk'umuntu ushaka kuba nk'umupfumu, ngo none ngo nsenge, ngo aho uhagaze. Nyibaza niba ndi mu murima, ndi hamwe n'abantu barenze umwe, ndaterura isengesho nsenge, biraza gukunda? Oya. Nkamubwira: "Ihangane, ningera mu rugo ndaza kugusengera." Kandi mu kuri njya ngerageza kubitaba, niyo nta mbaraga naba mfite zo gusenga, nk'ubu mfite ikibazo cy'uburwayi, ndagerageza nkamubwira ngo: "Ihangane, ntabwo mpari, uze kumpamagara." Nkunda gukoresha isaha ya saa 2, saa 3. Uwo mukobwa rero byaje kumurakaza, abona ko nanjye narakaye. Mbonye atinze kumvugisha, nsha mu gikari, ntuma umuntu: "Ntuzampamagarire runaka ambohokeho." Yambohotseho cyane. Niyo bamuhembye, reka mbivuge, kubera ko iyo umuntu agize neza akwiriye kubishimirwa. Akorera amafaranga make ashoboka. Ariko ni na menshi kuko aramunezeza, n'ahantu akora ahamaze igihe kitari gitoya, hamuguye neza cyane. Rimwe na rimwe ajya ampamagara akambwira ati: "Mama, ndashaka kukugurira fanta." Abona kuri telefone ashizeho uko umutima we umutegetse. Umutegetse. Urumva ko rero uwo yaranejeje cyane, yaranejeje cyane cyane bishoboka. Mu kwa kabiri tuzamushingira. Ndimo ndabwira Imana ngo 2026. Yes. Yego. Reka tujye no kuba mama. Yego. Se nkubaza, uwo wari utwite, uwatwite ikamutindaho, niba nawe yamenye yuko atwite? Yego. Ahubwo niba hari uwaguhamagaye gusama byaranze? Hari uwampamagaye asama, yagera mu mezi 3 ikavamo, yagera mu mezi 5 ikavamo. Byari bimubayeho gatatu. Nawe turasenga, tumaze gusenga, cyakora hari igihe usenga rimwe na rimwe Imana ikakwereka icyateye bya bintu. Yego, arankundira, turanaganira, mubwira impamvu, arazumva. Birangira uyu munsi inda imaze kugera mu mezi 7. Dusenga iyari irimo icyo gihe, yari afite ikibazo cyo kujya kwa muganga, yari agiyeyo inshuro ebyiri, afite ubwoba ko najyayo ubwa gatatu n'ubundi ari bugasigayo, ko yari abimenyereye. Ariko reka mvuge ngo ibyo twe twamenyereye ntabwo ari byo Imana yamenyereye. Haleluya. Ibyo twebwe abantu twamenyereye ntabwo ari byo Imana yamenyereye, ahubwo Imana ifite uko ikora gutandukanye n'uko abantu bakora. Imana yitwa Imana, uko yari ikirana n'uyu munsi ni kwiri. Ndashima Imana rero ko mu bantu nagiye mpura nabo, na n'uyu munsi turacyari kumwe. Hari umwana w'umuhungu ndamukunda cyane, ndamukunda cyane, ndamukunda cyane. Twahuye, duhura amaze amezi 2 afite ikibazo gikomeye cy'uburwayi, inzoga, avuga ngo wenda inzoga nizo zamuteye ikibazo. Ndamukunda cyane, ubu ndi mama we, nawe ni umuhungu wanjye, turakundana cyane gashoboka. Ndashima Imana ko ikigeragezo yari afite gikomeye kandi kimugoye Imana yagikuyeho. Ntabwo ndavuga ngo yagabanije umusonga, ahubwo yagikuyeho. Ni icyo kunywa Ariko inzoga? kanze nkubwire ngo icyo kigeragezo yari agifite gifite imperekeza yo kunywa inzoga, amaze kuzireka bo hari ikintu ukora Imana ikabura aho inyura kugira ngo ize kugutabara. Sibyo? Urugero, Imana ivuze ngo izangirira neza koko, ntabwo yansanga mu kabari. Oya. Ntabwo yansanga muri boîte. Oya. Ntabwo yansanga muri lodge. Oya. Sibyo? Ubu se Imana yaza kuntabara natwaye umugabo w'abandi? Oya. Ubu se Imana yaza kuntabara natambitse ibirenge kubera gusinda, ndi kubara umunani? Oya, ahubwo wafungwa. Eh? Ubwo se Imana yaza kuntabara mpagaze ku musozi nifashe agahanga ngo ye nguraka nguraka, eh? Ntabwo Imana yantabara. Ahubwo nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo gira icyo ureka kugira ngo nanjye ngire icyo ndeka, icyo nkora. Gira icyo ureka kugira ngo nanjye ngire icyo nkora. Hari ibyo rero tugomba kureka, Imana ikagira icyo ikora. Twaraganiriye cyane rero, anyemerera kureka inzoga kandi arazireka burundu. Turasengana buri gihe, turasengana buri gihe, araza kunyumva, ndabizi ari gukora mu gihugu cy'abaturanyi muri Tanzania. Ndabizi ko arankunda cyane. Yaraziretse birakunda, akazi agakora neza, ibyo yahuraga nabyo nta, ndizera neza ko nta kibazo ubu ngubu afite. Imana ishimwe. Urumva ko rero ku ruhande rumwe nahuye n'abagabo, mpura n'abakobwa, mpura n'abamama, mpura n'abasore. Ingeri zose. Ingeri zose. Imana Kandi ishimwe kanze pe. nkubwire, ni ukuri abantu barankunda. Urakunditse. Umumama umwe yarampamagaye arambwira ngo: "Ntabwo ngukunze kubera ko uvuga neza cyangwa uri mwiza, ahubwo ngukunze ko ikigero urimo kugira ngo ubone abamama bangana uko nguko ungana ndi kukureba bari kuvuga ubutumwa ni bake cyane. Shingiye igihe nkuboneye n'abo mbona, biranshimishije cyane." Ni ukuri. Arambwira ati: "Ndagukunze." Kandi koko aranankunda, ndabibona. Aranankunda, na n'uyu munsi aracyankunda. Rero ndashima Imana ko nabonye abakunzi, ndetse nabonye n'umuryango. Kuri YouTube mpafite abakobwa bambwira ngo mama. Mfite umukobwa i Kigali. Arankunda cyane, n'iyo aryamye atampamagaye, iyo akangutse arampamagara akambwira ngo mama. Njye n'abana banjye hari akazina twamwise. Twamwise Mana we. Akunda gutangara ati Mana. Mana we. Oh. Mana we. Iyo mubwiye utuntu, naba ndi muzima, naba ndwaye, Mana we. None iyo ampamagaye, abana ngo Mana we araguhamagaye. Urumva ko rero mfite umugisha wo gukundwa n'abantu b'ingeri zose. Zose. Imana ishimwe, ikomeze igukundishe n'abandi. Reka n'undi tugezeho ijambo ry'Imana. Aha, mwakoze cyane. Tugeze mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Nababwiye ngo ndwaye amagiripe, ariko ndavuga cyane. Yego. Ndaza kuzamura ijwi cyane, ndizera ko muraza kunyumva. Kandi biraza gukunda. Ndanavuga amagambo makeya cyane kubera ko imbaraga ntabwo zari zaza, ariko nyine munsengere nkire. Ntabwo mwe mukwiriye kunsengera ngakira, ariko nkumbuye ikintu kimwe, nkumbuye gusirimba. Uzasirimba isengero. Nkumbuye ntazifunguye. gusirimba, nkumbuye gusirimba, nkumbuye gusirimba. Ese acimwe cyane. Ahimbaza. Nkumbuye gusirimba. Uzi impamvu nkumbuye gusirimba? Nubwo ijwi ryanjye rimeze gutya, ariko nkunda kuririmba. Noneho ngakunda umuntu waririmbye indirimbo. Uyu mugabo ndamukunda cyane, ntabwo ndamuvuga izina, kamvugeho agace gatoya ntaravuga ijambo ry'Imana. Ngo ntabwo ujya ubesha Mana, ntabwo ujya ubesha, iyo usezeranye urasohoza, ntabwo ujya ubesha. Noneho hari ahantu yageze aravuga ngo ntabwo ushobora gusezeranya umuntu inka ngo umuhe ihene. Arangije aravuga ngo ntabwo ushobora gusezeranya umuntu imodoka ngo umuhe igare, ngo ntabwo wasezeranya umuntu kumutuza muri Amerika ngo umubwire ngo viza yarabuze, hanyuma ngo umujyane mu Burundi. Oya. Avuga akantu gakomeye, aravuga ngo ntabwo ujya ubesha Mana, nanjye narabibonye. Iyo ndirimbo ndayikunda cyane. Iyo ndirimbo namwe muyikunde, kuko burya iyo utagize aho uva nta nubwo umenya aho ujya. Umuntu wese afite kumenya aho ari kuva, umuntu wese afite kumenya icyerekezo avuyemo kugira ngo amenye icyerekezo agiyemo. Ni ukuri. Iyo umuntu afashe umwanzuro wo kureka ubusambanyi, yego. Iyo wabikoze cyane ukuramo uburwayi, iyo wabikoze cyane wangana n'imiryango, iyo wabikoze cyane uvanamo indi itagira aderese, sibyo yemwe? Rero iyo umaze kumenya ko kubikora cyane byagutandukanije n'imiryango, uragaruka ugaca bugufi, ugasaba imiryango imbabazi, ugasaba abavandimwe imbabazi, ugakorera Imana. Iyo umaze gukorera Imana urahinduka kandi abantu bakabibona. Ni ukuri. Rero icyo Imana yadushejeranije byanga byakunda kizasohora. Umuririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo bizahinduka, bizahinduka, siko bizahora, Yesu nagaruka bizahinduka. Ndagukunda kuririmba kandi ijwi ritari gukunda, ariko kanze nkubwire ngo bizahinduka. Wowe ugiye kunyumva, wowe uri bumbone ukantega amatwi ukanankurikirana, uze kumenya neza ko bizahinduka. Ndagira ngo nkubwire ngo bizahinduka, kubera ko buri wese afite uko bizahinduka mu ruhande rwe. Wowe bizahinduka bitewe n'ibyo uri gusaba Imana, bizahinduka bitewe n'aho wanyuze, bizahinduka bitewe n'ibyo wahisemo, bizahinduka bitewe n'aho wavuye, kandi bizahinduka bitewe n'intumbero yawe, kuko hari icyo ushaka gukora. Bitewe n'aho wavuye hakaba ari aho ushaka kujya, iyemeze ko bizahinduka. Muri wowe niwandikamo ngo bizahinduka, bizahinduka. Ni ukuri. Konkoro. Karame. Umuntu yambajije ijambo rimwe, iryo jambo kurisubiza birangora. Ndagira ngo ntaratangira ikibwirizo cyanjye, iri jambo ndikubaza. Iri jambo nshaka kurikubaza. Nimba ishobora ndabizi. Ni igiki? Ni igiki umuntu yakubwira ubabaye ukishima? Ni igiki umuntu yakubwira wishimye ukababara? Ngo mbabaye akambwira ko ankunda, kuko Yohani 3:13 bavuga ngo kuko Imana yakunze harimo isi cyane, byatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizere atarimbuka. Nkaba nzi yuko urukundo rwa nyarwo ruherekezwa n'ikintu. Nababaye akambwira ngo arankunda, nakwishima, kuko akenshi iyo ndagukunda yaherekezwa na momo. Ibyo ngibyo ndabyumva. Ariko ni ukuvuga ngo iyo ndagukunda ntiherekezwa na momo ni mu gitondo, ariko nimugoroba urukundo yagukundaga rurahinduka. Yego, kubera ko abantu batubwiye ko badukunda ni benshi. Umuntu arakubwira ati: "Ni ukuri ko Imana ishobora byose yo mu ijuru ndagukunda, ariko nabuze icyo nguha. Ntabwo nshobora kugukunda ngo nkubure na bombo y'agati." Oya. Ibyo birashoboka? Oya. Buriya nakubwira ngo ndagukunda nkakubura biswi y'100? Oya. Abatubwiye ngo baradukunda ni benshi, ariko urukundo rwabo twasanze ari indyarya, twasanze ari ukutubesha. Ahubwo umuntu wadukunze ni umwe wenyine. Icyo rero umbwiye ntabwo ndi kucemera. Ndatsinzwe. Uratsinzwe. Nzakora repêchage second. Buriya kanze nkubwire, ndamutse ndwaye ukambwira ngo bizahinduka, nahita numva ko ndi bukire. Ako kantu uri kukumva? Yego. Ndamutse nshonje ukambwira ngo bizahinduka, nahita numva ko gusonza birasimburwa no kurya. Yego. Ni ukuvuga ngo rero uramutse ubabaye nkakubwira ko bizahinduka, d'office nkweretse ko ibyishimo bije. Uramutse wishimye nkakubwira ko bizahinduka, d'office nkweretse icyerekezo cy'uko ibyari bigushimishije bigiye guhinduka umubabaro. Ni ukuri, ndemeye. Ijambo bizahinduka Bizahinduka. ni ijambo ritasimbuzwa n'irindi jambo. Bizahinduka. Uramutse uri umukene bizahinduka, uramutse uri umukire ntufashe abapfakazi, ntufashe imfubyi, ntutabare abababaye, bavuze induru ugaseka, bakwambara ubusa ugaseka. Haleluya, haleluya! Amen. Bizahinduka, abo wasetse mu gitondo buce wabikuyemo babyambare. Ni ukuri. Ibi nabyo ndabivuga kubera ko ni uko Imana yateguye ngo mbivuge. Uramutse uri umukire ufite za Land Cruiser, Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe. Aka kanya ni akanje, mureke ngakoresha uko ndi kubyumva. Wenda birashoboka ko uyu munsi ndi butambuke ntimuzongere kumbona, ariko ntabwo ndi uwo gutaha kubera ko hari byinshi byo gukora. Hari byinshi byo gukora. Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe. Nari mvuze ngo uramutse utunze za Land Cruiser, ugatunga za V8, ugatura muri RCD, ugatura mu zigerekeranye za zindi za étage, Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe. Wahura nanjye mfite gatushe ukavuga ngo uyu muhanuzi ufite telefone igura 5000, muhanuzi ufite wambaye mwamini, Yesu ashimwe cyane, uyu muhanuzi nta none se Imana itaramuhaye? Buriya ibyo ari kumbwira, ibyo barabitubwiye. Ujya guhanurira umuntu akabanza yakureba akavuga ngo ariko uyu nguyu iyi Mana itaramutabaye irashaka kugira ngo intabare ibinyujije muri wowe. Icyo kintu urakizi? Ndacyumvise. Icyo kintu uracyemera? Imana yaraguhaye ariko ngiranyima. Sibyo? Igihe kirageze rero ngo iguteze uburwayi. Rata itari yaguteza uburwayi, kata kuri ibyo ngibyo yaguhaye, umpeho, uhe wa mupfakazi, uhe ya mfubyi, wa wundi uri kubona mu nzira umuheho, wa wundi wabonye yaburaye umuheho, wa wundi uri kuguhanurira yambaye mwamini umugurire bodaboda. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya! Amen. Icyo kintu nugikora ugikuye ku mutima, utakibwirijwe n'undi muntu, V8 yawe yari irahirima ntabwo igihirimye mu izina rya Yesu. Yawe yari igiye gutoboka ipine, utwaye abantu bane, nawe urimo wa gatanu, babiri bagacika amaguru, nawe ukajya muri sehashika. Ibyo ntabwo bikibaye kubera ko umupfakazi yariye, imfubyi yagaburiwe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Bizahinduka rero. Yesu ashimwe cyane. Amen. Bizahinduka, siko bizahora. Yesu nagaruka kwima ingoma bizagaruka. Uyu munsi Yesu aje kwima ingoma ku ruhande rwawe, uyu munsi Yesu aje kwima ingoma ku ruhande rwanjye, uyu munsi Yesu aje gutabara umwana wawe. Niko kwima ingoma kwa Yesu mu ruhande rwawe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya! Amen. Haleluya, haleluya! Amen. Umuntu umwe yaravuze ngo mbese iyo Mana muvuga ituye he? Icyo ni ikibazo cya mbere. Arongera arabaza ngo: "Mbese iyo Mana muvuga isite ihagaze? Mbese ubu tujyanye wanyereka aho ihagaze?" Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Amen. Namushubije ijambo rikomeye, ndamubwira ngo Imana yacu iba hose. Nushaka kuyibona, uzabanza urebe ibyo utunze, umbwire ngo wabikuye he. Ndongera mubwira ikintu gikomeye, ndamubwira ngo nushaka kubona Imana, uzabanza umenye umwuka uhumeka ngo uva hehe. Naramubwiye ngo nahamagaye abaganga, ndababaza ngo ko igihe kigera umurwayi akaremba, yamara kuremba mukagenda mukazana ya myuka ya yindi, mukayipomba, ariko iyo akuka k'Imana gashizemo, haleluya, iyo akuka k'Imana gashizemo, wa muntu aravuga ngo bye. Iyo akuka k'Imana karangiye, bya bindi byose mupombana, bya bindi mushyiramo, za sonde mushyira hano, za zindi, iyo akuka k'Imana gashizemo, umuntu aravuga ngo ibyari ibyanyu ndabibahaye. Ndamubwira ngo ubwo utaza kuka akuka uhumeka ahantu kava, ni Imana yakaguhaye. Itakaguhaye ntabwo wagahumeka. Ndongera ndamubaza ngo none iyo umuntu apfuye, aba yatswe nande umwuka? Aba yishwe n'iki? Aba agiye he? Mbese ashimwe cyane. Ahimbazwe. Ni muri ubwo buryo rongera mbwira abantu ngo bizahinduka. Muri iyi minsi ndi kubwira abantu ngo bitegure ibyo batabonye muri 2025, bagiye kubibona muri 2026, kuko hari ibyo Imana ihinduye, hari ibyo Imana ihinduye, hari amarira Imana ikuyeho, hari uburusha Imana ikuyeho, hari ubugumba Imana ikuyeho, hari ubuzerezi Imana ikuyeho, hari uguta abari barataye agaciro. Imana ibagaruye agaciro kuri 2026. Ni umugabo wo kubihamya, ni umugabo wo guhamya ko nari ndi umuntu wambara igitenge kimwe, mu gitondo nkacyambara, nimugoroba nkacyambara ejo. Yesu ashimwe cyane. Cyari igitenge kitagira iribaya. Mva sha, kera twabyitaga musazi. Ninkubwira ngo cyari igitenge, wumve ko cyari igipande kimwe kitagira icya kabiri. Naje aho twitaga muri digi iwacu, ngahagara ku muhanda ngo baramfata, kubera ko iwacu ni umuryango wari ukize cyane. Bakaza bakambwira ngo: "None se ngo uje kuduha akazi?" Kabona abanyirunze hano nka 28. Mbwira Imana ngo: "Mana, ibi ntabwo nabishobora." Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe. Haleluya, haleluya. Amen. Ninkubwira ngo akazi kose gashoboka kampa amafaranga yo guhahira urubyaro rwanjye, naragakoze. Ariko uyu munsi Imana irambwira ngo igihe kirageze ngo nawe urye utavuye mu kw'abandi. Haleluya, haleluya. Amen. Konkoro. Karame. Ubu ndi kwambara igitenge. Yego. Kikaba kimwe ariko nkacyambara. Amen. Kikaba kimwe ariko nkacyambara ngasa neza. Aleluya, haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Ngafata telefone nanjye nkitaba ngo allô. Aleluya, haleluya. Amen. Yesu ahindura amateka, abantu bagahindura amagambo. Ni ukuri. Ndashaka kubwira abantu ngo nubwo ufite ubwoba ko abantu bavuze amagambo, ariko hari ibyo Yesu agiye guhindura n'abantu bahindura amagambo. Hari ibyo Yesu agiye gukora, kuko abantu hari ibyo bakoze, ariko Yesu aje kubisenya mu izina rya Yesu. Nzanye itangazo rivuga ngo ibyo utabonye muri 25, muri 26 Yesu agiye guhindura. Yesu agiye guhindura. Nyemerera nawe uhinduke, ureke ubusinzi, ureke ubusambanyi, ureke ubugambanyi, ureke ubuneguranyi, ureke ubugome. Yesu ayiwe. Umva mbabwire, insengero zarafunzwe, maze abapasitoro bagirana amashari, urusengero rwanjye rugasigara rufunguye sha, urw'iwawe barufunze, ngo kwa runaka rurafunguye, ngo none ngo bimeze bite? Aleluya, haleluya. Bugaca mu gitondo urw'iwanjye rukaba rura, kandi nta cyaha mfite. Ishari riratwishe mu bakozi b'Imana, ishari riratwishe mu bapasitoro, ishari riratwishe mu barimu. Reka mbivuge ko ishari ritwishe, maze rigeze mu banyamasengesho hazamo n'akagambane. Hazamo n'akagambane, ugafata telefone yanjye ukinjira muri gaturushe, niba ari gaturushe, niba ari gatoroshi, simbizi, ariko maze wayinjiramo umaze kumenya amazina y'abantu, ugasanga harimo Konkorude. Bugaca mu gitondo ugahamagara Konkoru, uraho? Alo, ni umukozi w'Imana, nari ndi kukubaza muzakoresha ibiganiro ryari? Harya Alfonsina muraziranye? Burya se Alfonsina murashobokana? Burya se Alfonsina ujya ubona abwiriza neza? Burya se Alfonsina ujya ubona ariko ibyo birakureba? Umugisha wanjye uri muri uko kuvuga nabi, umugisha wanjye uri muri uko kuvuga ndi gutegaguzwa mu myaka mfite, umugisha wanjye uri mu gukorera Imana mfite imyaka nk'iyi ngiyi, umugisha wanjye uri mu gukorera Imana ndi kuvuga imitepfo, uri mu gukorera Imana ntagishoboye kureba muri telefone. Yesu ashimwe cyane, aleluya, haleluya. Amen. Umugisha wanjye uri mu gukorera Imana natiye rinete nkazambara, wowe wabona nazitiye ukavuga ngo ndashaka ko Alfonsine avugira Imana yambaye rinete ze. Yesu ashimwe cyane. Ako kanya ugahita ufata telefone ukampamagara, utari ko runaka muraziranye, nti ni umukozi w'Imana, ni umunyamasengesho, uti yampamagaye. Harya ubwo yaguhamagaye ashaka kukumbwira kugira ngo bigende bite? Ishari ryaravutse. Ariko mfite itangazo rivuga ngo namwe abafite ishari nimurireke, kugira ngo Imana ihindure amateka, ihindure ibyanze guhinduka, ihindure amagambo, itange ikinyuranyo. Umva, Imana niba ushaka ko inyuranya amaboko, nawe tanga ikinyuranyo mu byo ukora. Niba ushaka ko Imana inyuranya amaboko y'abagome, ikanyuranya amaboko y'abagambanyi, ikanyuranya amaboko y'abarozi, ikanyuranya amaboko y'abanzi bawe, nawe nyuranya ibyawe. Kuraho ubugome. Yego. Kuraho ubugome. Numara gukuraho ubugome, ushireho kugira neza. Wibuke abandi kuko Imana yakwibutse, utabara abandi kuko Imana yagutabaye. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Reka rata twinjire mu cyanditswe, twinjire mu cyanditswe. Ndavuga amagambo make cyane. Ni amagambo tugiye gusanga mu gitabo cy'Umubwiriza. Iki gitabo cy'Umubwiriza ni ibice bitatu. Mutwe w'amagambo uri kuvuga ngo Imana igena ikintu cyose igihe cyacu. Ndagira ngo nkubwire ngo igihe n'igihe cyacu. Igihe wahuye nacyo, uhura nacyo muri 2026, uhura n'igihombo, uhura n'uburwayi, uhura no gusenya, uhura no kwirukanwa ku kazi, uhura no gutotezwa, uhura na byinshi. Ariko uyu munsi ndagira ngo nkubwire ngo icyo gihe wahuye nacyo cyari cyo gihe cyawe. Uyu munsi Imana izanye igihe cyo gutabarwa kuri wowe. Aleluya, haleluya. Amen. Igihe wahuye nacyo cyari cyo gihe cyawe, cyari igihe cyawe, cyari kigeze. Wari ugezweho kugira ngo ugambanirwe ku kazi rata, wari ugezweho kugira ngo mu rugo rwawe bakugambanire ku mugabo wawe, ntiwarangiza utangire mu kubitana amakofe, buce mu gitondo uzinze ibyawe. Icyo cyari cyo gihe cyawe. Ariko uyu munsi ijambo ry'Imana riri kumbwira ngo ninkubwire ngo 26 ugiye guhura n'igihe cy'umunezero. Amen. 26 ugiye guhura n'igihe cy'umunezero. Yesu ashimwe cyane. Amen. Aleluya, haleluya. Amen. Reka nsome aya magambo nihuse. 3, umurongo wa mbere kutubwira ngo ikintu cyose kigenerwa igihe cyacu, n'icyagambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo. Hariho igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa, igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura, igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza, igihe cyo gusenya n'igihe cyo kubaka. Yesu ashimwe cyane. Amen. Aleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo igihe cyo gusenya cyakugezeho, umutima wawe urasenyuka kuko ibyaguhungabanije byinshi, ariko igihe cyo kubaka kikugezeho. Imana ije kukubaka, Imana ije kukubaka. Wowe wasenyutse bitewe n'inzira zawe zabaye inzitane. Yesu ashimwe cyane. Umuririmbyi yaravuze ngo nubwo inzira zibaye inzitane, ariko Yesu aje gutanga inzira kugira ngo nawe utambuke. Haleluya, haleluya. Rata warasenyutse, wa mugabo we, wa mubyeyi we warasenyutse, wa mukobwa we warasenyutse, wahuye n'ibihe bigusenya, wahuye n'ibihe bikubabaje, ariko nguzana itangazo rivuga ngo igihe cyo kubakwa kuri wowe kirageze. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Reka tugere ku murongo wa 13. Rata uyu murongo wa 13 uri kutubwira ngo kandi ko umuntu wese akwiriye kurya no kunywa no kunezezwa n'ibyiza by'imirimo ye yose, kuko nabyo ari ubuntu bw'Imana. Haleluya, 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 haleluya. Ariko Yesu we, uyu murongo wa 13 uranejeje cyane. Ubwo nari ndi mu gihe cyo gusenyuka, ubwo ijambo ry'Imana ryatubwiye ko hari igihe cyo gusenya ariko hakabaho n'igihe cyo kubaka, maze kumenya ko mu mutima hari ibyagushenye, kamenya ko mu mutima hari urugamba wahuye narwo, kuzaniye ijambo rivuga ngo igihe cyo kubakika kuri wowe kirageze. 13 haravuze ngo dusubiremo: kandi ko umuntu wese akwiriye kurya no kunywa no kunezezwa n'ibyiza by'imirimo ye. Aleluya, haleluya. Amen. 2026 ugiye kurya, ugiye kunywa, ugiye gukenyera, ugiye kubwira aho utakandagiye ugiye kuhakandagira, kubera ko imirimo yawe igiye guhesha Imana icyubahiro, imirimo yawe igiye gukora ibinezeza Imana, imirimo yawe igiye gutanga agaciro ku buzima bwawe, imirimo yawe igiye gutanga ikinyuranyo ku buzima bwawe. Wa mukobwa w'imirimo yawe igiye gutanga agaciro, wa mugabo w'imirimo yawe mu rugo rwawe, mu kazi ukora, mu baturanyi uturanye nabo, muri karitsiye aho ugenda, mu gitara, imirimo yawe igiye gutanga ikinyuranyo. Mwabayobozi mwe b'amatorero atandukanye zimaze gufungwa, mwaciye intege, akagambane karaza, ewe we, inzandiko ziba, ariko kanze nkubwire, iyi mirimo yanyu muri gukora zifunze, Imana igiye gutanga ikinyuranyo. Imana igiye gutanga ikinyuranyo, igiye gutanga ikinyuranyo, igiye gutabara, igiye kurengera, igiye kurengera, igiye kugabura, igiye gutanga ibyo kurya n'ibyo kunywa, kubera ko ni isezerano risohoye. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Aleluya, haleluya. Amen. Reka mbabwire ngo mbifurije kugira ngo buri wese Imana igira icyo ikora kuri we, nawe ubona impinduka. Tumaze kumenya ko bizahinduka, tumaze kumenya ko Imana itanze ikinyuranyo, tumaze kumenya ko imirimo yawe ari igiye kuguha kurya no kunywa kandi bigashimisha Imana. Kwifurije ko hari ibyo Imana ihindura mu buzima bwawe, kwifurije ko hari ibyo Imana ihindura mu bikorwa byawe, mbese nkwifurije ko wowe impagarike yawe yose Imana igira icyo ihindura. Reka nkwifurize ibihe byiza kandi nkubwire ngo umwaka musha muhire, 2026 Imana izakubere, izaguhe impinduka mu buzima bwawe bwose, mu izina rya Yesu, amen. Yego, nimero ya Alphonsine ni 0786258376, 0786258376, niyo iba kuri WhatsApp.